Murisa ikipe y'igura hamagaye abakinnyi hafi wawe 11 bazava bajya muri test physique ubona ntibitazakugora kubuza ufite no mukino kwa gatanu abakinnyi bavuye muri test physique mu byukuri muzime simbitekerezaho sinzi yo test physique niba ariye ako zareba ukuntu wena mvugana nabo umve yo test kuneza bimeze ako tumaze turimo second round ugiye koresha mu kinyo test physique sho no kumwikira rero usanga aje mu bibazo by'imvune akunzareba ukuntu mvugana nabo numve yo test kunimeze turebe ukuntu twakumvika usanga complete uzabarekura nusange ikomeye bazakora kuko barashaka kureba urwego rwabo umutoza bwa kuba ari hasi kuri test physique kandi bari muri competition sinzi ukuntu abibona ako tumaze ubonye ukuntu umupira umeze ugeze muri umaze gukina match zigeze kuri tumaze gukina match zigeze kuri 20 ugiye gukora test physique sinzi iyo test ukuntu imeze niyo mpamvu ushaka kumenya iyo test yaba imeze gute ndeba ukuntu